Yesi, iyi ni ya gahunda yatubazane yo kuranga abakinnyi b'abanyarwanda bakina hanze cyangwa bakina ku isi yose ubwo no mu Rwanda barimo. Ariko umuntu wese w'umunyarwanda yaba akina handball yaba akina basket mu minsi mike turatangira ahubwo wa mugani turaje kujya muri basket na handball tugaragaza abakinnyi b'abanyarwanda bakina hanze nabo bajye baza gutanga umutaye mu ikipe y'igihugu amavubi ya handball cyangwa ya basket bose bitwa amavubi. Uyu munsi rero nabazaniye umukinnyi mana yanjye ubu ndi gushakisha abakinnyi noneho bakina kuri bya bice twabuze badutsindira ibitego aho ngaho niho ndi gushaka kujya kugira ngo ariho dushyiramo imbaraga kuko usanga kugira ngo dutsindwe igitego cy'inyuma ntabwo bikunda kubaho ariko nabo tubabonye beza nabo byabinyongera ariko ikibazo dufite cyane nicyo muri kiriya gice cyataka uyu mukinnyi rero mana yanjye we ubundi twaherukaga ibitego cyane mu mavubi yabatereje imyaka 17 yandi yabati bingana bameri basenge bakabanda bonfinsi yabawutera handuru babandi bagiye mu gikombe cy'isi muri megezike ya kipe yari sawa kabisa yari maranye igihe ariko yari maranye igihe mu isonga bari barayishinze bagenda bongeramo babutera bari bavuye Uganda n'abati bingana n'abakabanda wari uvuye mu Bufaransa n'uwo bita rusinginde wakinaga muri Anderlecht y'abatoye mwana wacaga kuri kabiri cyangwa gaca kuri gatatu ariko sinzi aho yaheze yakomeje iby'amashuri meruka ngo yarakomeje iby'amashuri ariko yari umukinnyi mwiza iriya niyo kipe twagize ukabona ko bakina umupira rwose iri banatsinda n'ibitego nibwo baje kujya mu gikombe cy'isi murabyibuka ariko habaye icyo bitagashya aba yagashya aho bakinye bacu bamwe arimo bo bita ba Zidane bagiye mu bwiherero asoje agiye gusohoka ewe gawe yavugisha induru abakinye bariruka baza gusubira inyuma baje kandi bari bagiye mu bwiherero ari nka batatu ariko umwe yavugije n'undi mukanya undi nawe ahita yikoma undi atararangiza byari ibicike naho hari tuwarete icyo bita tuwarete zo hirya zikora isuku harya hasi nyine gukubita akantu nyine gakora isuku ntago bari babimenyereye ariko ngenduru yarakubiswe bavuga turabonye umukinnyi wacu turamuhombye banza bamunize naho kumbi yes rero mu rwego rwo gushaka abakinnyi bakina hanze nyine nk'uko twabitangiye kandi biri gutanga umusaruro uyu munsi twabazaniye umwataka wakiniye Amerika yabataze imyaka 16 ntabwo uhamagarwa muri Amerika ni nini yabatarengeje imyaka 16 ngo ube udafite impano uyu mukinnyi afite impano idasanzwe uyu mukinnyi kandi acyari muto cyane kuko yavutse tariki 16/11/1999 1999 afite imyaka 24 yavukiye Kinshasa ku babyeyi babiri umu papa we ni umu kongomani naho mama we ni umunyarwanda kazi rwose ukomoka icyangugu uziranye n'umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi wungirije akaba n'umutoza wa club ya Marine Yves Rwasamanzi uyu mukinnyi mama we baraziranye ndetse na famiye ye izanye na Rwasamanzi ndetse bajya banavugana uyu mukinnyi kandi yavukiye muri Congo aza kwimuka n'umuryango we bajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari naho yakomereje umupira aca mu makipe yaba za Colorado aciye mu makipe menshi akiri muto ajya muri aca mu makipe ya Kansas City iyi kipe tubibutse ko yaciye mu rwatubyaye Abdul Louisville City ni naho yarayikiniye San Diego Royal yarayikiniye akina kandi ikipe yitwa Louisville City nanone ayisubiramo ari naho yavuye ubu ngo bari mu ikipe yitwa Hartford yibereye hariya muri USA
uyu mukinyi akinisha ukuguru kw'imoso cyane kurusha ukw'indyo, bitavuze ko n'ukw'indyo guteresha. Uyu mukinyi kandi apima metero imwe na santimetero 80, akaba akina imyanya irenze umwe, kuko ashobora gukina iburyo wataka ngo ni kuri 7 cyangwa 11 cyangwa ku 9, ariko ahantu yishimira cyane ari kuri 11, ariko 9 aho namuboneye kuri za YouTube nabonye ari bwo huga bishyiramo, nibwo bishyiramo cyane uyu mukinyi rwose ukiri muto yitwa Enoke Mushagarusa. Enoke Mushagarusa ni umukinnyi w'umunyarwanda nyine wibera hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyamuneka iyi ni ya gahunda kugira ngo tumenyeshe abakinnyi bose bafite amamoko mu Rwanda, nubwo avangura umunyagana nk'uko twabibonye kuri ba Trezoro, nk'uko twabibonye kuri ba Bakayoko Johane Bakayoko, aho ramaze gutangaza ko ashobora gukina Rwanda cyangwa Cote d'Ivoire, ndabyibuki nigiye umuntu wamuzanye mu Rwanda umuvuga ariko utamuzana kugira ngo adusure cyangwa akine, ninjye umuvuze bwa mbere muri Rwanda Enoke Johane Bakayoko, ariko ububirigi bwahise bumuhamagara. Ubu ni umukinnyi udakorwaho mu ikipe y'igihugu y'ububirigi, rero uyu nawe twakagombye kumufata kuko cyane muto ku myaka 24, ntari gukina hano atari habi, ntiwamenyeje azakina hehe. Uyu yadufasha, uyu yadufasha muri cya gice gisatira cyane kabisa. Yamuneka banyarwanda banyarwanda kazi dufite abakinnyi, ariko ikintu kijya kimbabaza ni kimwe, ugasanga umukinnyi hari umuntu ufite ushobora kuba hari ikintu yatanga mu ikipe y'igihugu ndetse afite famiye nk'inahangaha, ariko ntihagire nk'umu famiye ugenda avugire federasiyo ati nyamara fite bene wacu uri kwikinira wenda mu Bubiligi cyangwa uri kwikinira muri Espagne cyangwa uri kwikinira he. Nyamuneka abanyarwanda mudufashe kuko bano bana n'abana b'u Rwanda iyo batanze ibyishimo ndakeka nawe wakishimira kuba uri umunyarwanda wituriye cyangwa ugu cyangwa waraje Kigali, ari ugasanga Enoke araje rwose mu ikipe y'igihugu arabitsinze. Turi kuririmba Kamucerembe kuri Stade Amahoro, ndakeka ari we muntu wakishima bwa mbere, ni wowe wakishima cyane. Nyamuneka abakinnyi mujye mutanga amakuru yabo mwaduhe tubavuge cyangwa ujye kuri federasiyo babwiye ati nyamara mfite bene wacu. Nk'ubu hari umwana ukina mu batari imyaka 19 ya PSG. Ya PSG, uyu mwana ni umunyarwanda ariko abantu babyeyi be barindire ngo ngazamuke mu ikipe nkuru cyangwa ajye mu ikipe nkuru ngo babone kubivuga. Uyu mukinnyi mwamuduhaye nawe akaza gakina kiri mutoya, ko gukina ikipe y'igihugu bituma unamurikwa ukawashakwa na zindi kipe, nkuko ubona Hakim Sahabu yabonwe na Standard d'Orege kuri duhura na Bin na Ben kuri pasi yatanze rwose. Standard d'Orege yaravuze ati uyu mukinnyi twamukoresha cyangwa twamukenera, none ubu ni ndasimburwa nubwo mbona kuri match y'iyi munsi yabanje hanze, ariko Hakim Sahabu ni umukinnyi gutanga icyizere cyane. Rero nimba ufite bene wanyu bashobora kuba bari hanze, bashobora kuba hari icyo batanga ku gihugu kugira ngo kibe cyatera imbere cyangwa abanyarwanda babagire ibyishimo, nyamuneka mutugereho muturangire tubagaragaza aba bantu, kuko barahari benshi cyane, barahari benshi. Hari abantu bajya bamagara, nje ndashimira abantu bajya bamagara bakama bene wacu bakina hanze. Ndabashimira cyane, ariko handball ndaza kuyijyamo na basketi ndaza kubagaragaza cyane. Ejo ndarubanyeretse umusirikare w'umunyarwanda ufite umwana ufite bene wabo wize ku kigo nakoragaho, umwana yarambwiye ati dore mukuru wanjye nguyu, anyereka amafoto bari mu Rwanda ananyereka yambaye igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi ni byiza nta kibazo rwose, ibi ni byiza kubona umunyarwanda ari gutera imbere hanze, ari guhesha ishema igihugu
nawe akaza akagira umutahe yashobora kuba yatanga hano mu Rwanda cyangwa mu ikipe y'igihugu Amavubi. Gahunda igezweho rero ubu ngubu ni ukujya no muri za basket na za handball na za volley, kuko bariyo ni benshi cyane kabisa. Yes, rero icyo mbasaba ni kimwe, mukomeze mukore subscribe ndetse na share kugira ngo abantu bose bamenye yuko dufite abakinnyi b'abanyarwanda bakina hanze kandi bashobora begereye bashobora kuza gutanga umutahe wabo mu ikipe y'igihugu Amavubi, yaba mato cyangwa amakuru, hose n'ibyishimo tuba duhagarariwe n'abanyarwanda. Mukomeze rero mugubwe neza, ni Eric wabasuhuzaga ubabwira ngo mukomeze mumuhirwe cyane. Ciao ciao.